arishyura inka ya nyangara. Uyu mugani bawuciye iyo babonye umwana cyangwa se umugore urizwa n'ubusa akangagora, nibwo bavuga ngo arishyura inka ya nyangara. Uyu mugani rero ukaba warakomotse kuri nyangara w'ikibirizi mu mayaga n'abana bo mu mutende mu nduga ahahinga mu mwaka w'1700. Uherejwe ikaze ku muyoboro w'inzu y'ibitabo, icara ducambuye ducogora ibyagizwe ibanga mu bitabo, dore ko baca umugani mu kinyarwanda ngo ushaka guhisha umunyafurika muhisha mu nyuguti. Cyo rero reka twange uwo mugani turambure ibaro ry'ibitabo dusome dusobanukirwe, kuko gusoma nawe byinshi. Jye mugiye kubana nitwa Rangwa Sylvain, ikiganiro nidusangire ubumenyi. Uherejwe ikaze. Menya usobanukirwa amateka nyarwanda. Uwo mugabo Nyangara rero yabayeho ku ngoma ya Yuhi Mazimpaka, akaba n'umugaragu we cyane, akagira abagore n'abana benshi cyane n'imikumbi y'amatungo. Bukeye ngo mu Rwanda hatera indwara yitwa ruhaha, yica inka nyinshi zitagira ingano. Nuko Nyangara abonye inka ze zose zifashwe n'iyo ndwara ya ruhaha zipfa umusubirizo, akajya zigura imyenda y'amasuka n'ihene n'abahinzi. Maze abonye hasigaye inyerere, ajya kwa Mazimpaka ku ijuru rya Kamonyi kumubikira ko inka ze zose zashize. Nuko maze Nyangara arazinduka no ku ijuru, asanga Mazimpaka yagiye kuhira inka ku ibumbiro rya Karimuryo hagati ya Kamonyi na Gahinga. Gusa ntiyacika intege, arakomeza amusangayo bararamukanya. Mazimpaka amubaza amahoro yo ku mayaga. Nyangara ati ntayo, inka zo ku mayaga zamazwe n'indwara ya ruhaha. Mazimpaka ati si amayaga masa n'ino nuko. Amwereka inka ye y'indatwa yitwa Nyagahoza ati nturebe uko imeze. Nyangara ati koko imeze nabi kandi yabaye kuriya ntibigikize. Yungamo ati kandi nanjye narinje kukubikira ko inka zanjye zose zashize, ubu nsigaye nipfumbase. Maze bamaze kuganira baruha, inka zikutse bajyana imuhira. Bakiri mu nzira Nyangara aramubwira ati nazinduwe no kukubikira inka zanjye zashize, none ejo nzataha njye guhamba izasigaye. Ndozi ko ari uguhamba kuko zitakibona abaguzi. Nuko mu gitondo aje kumusezera, asanga ya nka ya Nyagahoza yapfuye. Mazimpaka yunamiriye mu kababaro kayo. Nyangara atinya kumusezeraho arasita. Ubwo Mazimpaka ahita ahamagara abamboga ba Nyagahoza barayibaga, bajyana inyama ngo bazamwishyura abahinzi. Nyagahoza imaze kugurwa, Nyangara abona gusezera ati ndagiye ndamiye iby'iwanjye bicika. Asubira iw'ikibirizi. Agezeyo asanga inka ye y'imbyeyi yapfuye. Nuko arayibungira mu banyamayaga bose, maze barayanga kuko bari barahaze inyama z'inka zishwe na ruhaha. Nuko inyama zibuze umuguzi arazibika. Bucya abona abana benshi baturutse mu mutende wa Gasoro bajya gusenya inkwi. Ababazi iwabo bati iwacu ni mu mutende wa Gasoro. Nyangara ati none si wabaguriza inyama mukazamuhingira mwabyemera? Ubwo kwari ukubashuka kugira ngo azabone urwenzo rwo kwishyuza ababyeyi babo mu mwanya wabo, kuko ngo umwana arya inkware nyina akarya moya. Maze Nyangara akibivuga abona abana barishimye cyane bati jya kuziduha. Nyangara arabajyana arazibagabanya, arabahambirira barataha. Maze babana bageze iwabo, ababyeyi bababaza aho bavanye inyama. Babana bati tuzigurijwe na Nyangara w'ikibirizi ngo tuzamuhingira. Iwabo bati muzamuhingira buryo ki ko mutaramenya guhinga? Maze boyayo bararya baracwedeka. Uhaciye iminsi Nyangara ajya mu mutende kubaririza iwabo w'abana ngo bamwishyure. Aragenda arabaririza arahamenya. Maze arababona arabateranya arabishyuza. Base bati aho ngaho bajyane ubaha amasuka maze baguhingire. Maze abana bumvise base babatanze ngo bajye guhingira Nyangara baraturika bararira. Nuko Nyangara arabashorera, bagenda barira inzira yose, bageze ikibirizi bahogoye. Maze bagezeyo abapfasoni n'ababyeyi babaza Nyangara ati abo bana wabajijije iki? Undi ati nabavanye iwabo ngo baze kunyishyura inka yanjye bariye, maze baza barira inzira yose. Nuko ababyeyi baramutwama bati bareke bagende, ibyo ni ubugome. Bati amarira yabo arakwishyuye. Nyangara arabareka barataha, ariko bagenda bakirira. Maze biba bityo inkomoko iyo bumvise umwana arizwa n'ubusa agahogora bati arishyura inka ya Nyangara. Ndetse bigera igihe n'abagore babibagerekaho, kuko ubwo Nyangara yajyanaga abana barira na ba nyina basigaye barira yo kwarika kubw'urubyaro rwabo. Maze ya nka ya Mazimpaka rero abambogo bariye bakomeje kuyishyura bamuhingira ku ijuru rya Kamonyi. Maze amaze no gutanga bahashyira urugo rw'umuterekerero, maze rukabamo umuja abambogo bakamuhingira. Ibyo byarakomeje bigera mu mwaka w'1927 bigarukiraho. Umuja Nyangore wari uri muri urwo rugo rw'umuterekero rwa Mazimpaka rero amaze kurongorwa n'umuhungu witwa Kabarisa mu Marangara bitewe n'ubukristo rero, naho urwo rugo rwo kwijuru rwagarukiye. Abambogo barekeraho kwishyura Nyagahoza, ariko nabyo birakibukwa. Iyo babonye umuntu ukoreshwa gato kataretsa baravuga ngo aracyishyura Nyagahoza. N'abana baracyishyura inka ya Nyangara kugeza ku mpera z'isi. Ubwo rero kwishyura inka ya Nyangara bingana no kurizwa n'ubusa kw'abana cyangwa kwishyurira agahato.
ndagushimiye niba twabanye mu isigamugani y'uyu munsi. Niba utarakanda subscribe, kanda subscribe, ntiwagirwe kanda like kuri iki kiganiro. Ikindi kandi niba hari indi sigamugani ushaka kumenya ubusobanuro bwayo, usige mu mwanya w'ibitekerezo. Ngaho nyemerera dusubikire ikiganiro cyacu hano. Ikiganiro dusangira ubumenyi nakagaruka. Njye muba muri kumwe nitwa Sylvain. Ndabashimiye. menya usobanukirwa amateka nyarwanda.